ubona abavuga butumwa benshi bari kugera kuri kamera bakivanga bikabavanga cyangwa se bikabajabuka muri ya mvugo y'iki gihe. Ejo neza mbona umunyamakuru witwa Bikemu aho yakoze urutonde avuga ati arabakwiye kugendera hari n'ibisambo wabireba wenda yakoresheje imvugo ziremereye ariko hari igihe umuntu ajya hano kuri kamera yavuga ibintu ukabona ko mu by'ukuri akwiye kubanza akajya kuvurwa. Hari abona abonye bagiye kwisobanura buri icyo bakoze bavuze ngo ni twebwe bahise bihemye icyaha. Aba bagabo ntabwo ngiye ngibita abapasiteri, ntabwo ari bo. Umupasiteri yavuze ngo ngewe ngo Imana nitankoresha ngo nzagikuzimu ngo azaba umupfumu. Mu by'ukuri buriya ivode hari ibintu njya mbona nkabona abantu ngo baje ngo n'abapasiteri ngo bicaranye n'abapfumu. Niba nje kuri kamera nkaza kubwira ngo nzakora amahoro house ngo nzakora amahoro investment si birebanye bimariye ikize bimaze ikise kuburi kubibwira. Nanjye bajye bantuburira uza amasengesho bansengesheje barabatipe bajye bansengesha nkamara iminsi 5 ivo ngewe nahuye n'igihombo ariko cyaturutse ku besikoro ndakigira abantu babona nyine ndanafungwa ngira gute wenda abantu bakavuga ati mahoro yahemutse ariko samutayimu nge narahuye n'abesikoro bo mu nzu y'Imana. Yesu ni ugira amahoro meza urupfu n'ibyago ni ubitsinda abashaka ubugingo budashira ni mu mwizigira zabarengera uze mwese dushengere ijuru tuzimana uze mwese dushengere ijuru tuzimana n'umukiza. Wow, mwabyumvishe rero ngo mu ijuru tuzimana n'umukiza. Iri ni Isezerano TV. Turakwakiriye ku Isezerano TV. Munyakiye ku Isezerano TV ariko nenda bakiri wanjye. Biranshimishije kuko kuva natangira ibintu byo gukora ivugabutumwa cyangwa se ubushakashatsi ubusesenguzi ku bintu bya gospel n'ubwa mbere mu kinyamakuru kinsuye mu rugo. Natangiranye n'inyigisha niyubahwe bigenda bizamuka ariko ni mu munsuye mu rugo urumva ariko muri abantu ho kubahwa. N'umugisha ukomeye rero kuba twakiriwe bwa mbere kwa mahoro nk'ikinyamakuru nk'Isezerano TV ni by'igiciro gikomeye kandi no kuza kubana nawe ku Isezerano TV. Nubwo mvuze ko witwa mahoro ariko abantu benshi ndaba bakubonye bwa mbere ku Isezerano TV bivuga ngo hari n'abakubonye bwa mbere. Reka babanze bagirwe umugisha wo kumenya umuntu tugiye kubana nawe kandi tubwe kuri umusesenguzi uyu munsi ndashaka ko tuza hari ibintu tuza gusesengura muri iki kiganiro. Harakoze amazina ni Mahoro Jean Napoleon ndi umwe mu banyarwanda bitwa izina ryiza nyakunda kubibwira abantu ko hari abantu nungu yo data za kunyita mbuzo uko ngira urumva cyane hakabura imvano ibintu nk'ibyo ngibyo nyine abantu hakabura imvano bihanganira bambuza uko ngira uriya n'amazina twita abanivode agira impact ku buzima bwabo. Rero nitwa Mahoro Jean Napoleon ndi umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana 7 n'umwuzukuru n'umukwe
urumva ko hanyuma ntabwo ariko ikibazo cyo kuzinduka ahubwo ni ibintu biba biri mu mugambi w'Imana. Buriya Imana buri muntu wese agira destiny, kuvuga ngo Imana ibifite ibintu yapanze kuri wowe, uko itangiro ryabyo n'iherezo ryabyo. Ni nayo mpamvu buriya ntabwo ari uburyo kuvuga ngo wenda ngo narwanya family planning mu bijyanye n'umuryango, ariko nge nemera ko burya n'urubyaro ni vocation. Ntabwo ushobora kuvuga ngo wabyaye abana 7 kuko hari n'abandi bantu batwita ntibyemere n'ababishaka ntibikunde. Ni umuhamagaro w'Imana. Rero Imana ibifite ibintu yapanze kuri wowe ku buzima bwawe, donc ubuzima ugenda unyuramo umunsi ku wundi ni umupango w'Imana. Aha, reka rero twishimiye kwakira ku Isezerano TV kandi igiciro gikomeye kuba tugiye kubana n'umusesenguzi uzobereye cyane mu cyangwa se uzi cyane iby'uru ruganda rw'ivugabutumwa. Njya nkubona mu biganiro bimwe na bimwe bikorerwa kuri Bwiza TV. Uyu munsi ndashaka kugira tuze kureba ivugabutumwa cyane cyane riri gukorerwa kuri YouTube. Urabona rimeze gute, hagaze gute? Urakoze cyane. Hari igihe abantu batekereza akavuga ngo ese wenda njya nkunda kubibona iyo abantu bafite uburyo bashaka kurwanya umuntu bakavuga ati suriya yabaye umushakashatsi ryari, yabaye umusesenguzi ryari. Ariko buriya Ivode ndagira nkubwire ko iyo icyo uzaba cyo ntaho kijya. Ikindi ibi bintu dukora biba ari ni vocation nyine, ni umuhamagaro. Ni ukuvuga ngo hari igihe abantu batekereza ko kuba umushakashatsi ku bintu by'amatoro n'amadini, kuba umusesenguzi ku bintu by'amatoro n'amadini, cyangwa se inararibonye kuri ibyo, biterwa n'igihe ubimazemo, biterwa n'ibyo wagiye uhura nabyo, n'ibyo wagiye ubona. Kuko uyu munsi niba afite imyaka 47 yose nkaba nyimaze mu itorero, hari ibintu byinshi nzi bitandukanye n'iby'umuntu wabatijwe ejo bundi muri 2019, bitandukanye n'undi muntu wabatijwe muri 95 cyangwa 96. Urumva hariho za experience umuntu aba afite. Hari igihe kimwe negeze mbaza umupastor umwe, hanyuma ndamubaza ngo izi ntambara ziba mu itorero muzibamo mute? Arambwira ngo ubu nararibonye budufasha gukemura ibibazo, kuko uhura n'ikibazo ugasanga wagize uhura nacyo muri 72. Nk'ubu uyu munsi ushobora kumbaza wenda ku bintu by'amakorari, ugasanga ngiye mfite imyaka 7 nimbaga muri korari y'abana, noneho nkakubwira ibintu byatubayeho n'uburyo ikibazo cyatubayeho cyakemutse. Wowe ugasanga muri ino generation turimo icyo kintu ntigishoboka, ariko ubu nararibonye buturuka cyane ku byo wagiye uhura nabyo. Noneho bikazamo rero wa muhamagaro kuba hari ibyo uzi nyine, hari n'ibyo wumva wifuza ko n'abandi bantu bamenya. Ivode ndagira nkubwire, numva uyu munsi mpagaze neza mu muhamagaro, kuko nye ntabwo ndi muri ibi bintu kugira ngo nshake imibereho. Nta channel ya YouTube ngira yanjye na joining abandi, ariko gufungura channel yanjye ntabwo byananira. Ariko ntabwo ibi ngiye mbishakamo imibereho ndayifite uko mbayeho. Bitavuze ko ababirimo ari imibereho babishakamo, ntabwo ariko mvuze, ariko ni ibintu nagiyemo nk'umuhamagaro. Donc nkavuga ngo nimba uyu munsi urugero wendo umunsi Papa Benedicto yegura habaye umutingito Roma, ese kuki uwo mutingito wabaye abantu bagatangira gusoma no kwibaza, ese wari usanzwe, ese waturutse kuri karagasongero ka bazilika ya Petero, donc ukaba waragiye usesengura ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero warumbajije kwa buryo bwo gusobanurira gatoya ku bintu bijyanye wenda n'umuhamagaro ndimo. Urumbajije ku bintu by'abavugabutumwa n'ivugabutumwa rikorerwa kuri YouTube. Ndetse ngira ngo nk'itorero nsengeramo ADPR ryo ryatanze umurongo wo kuvuga ngo abantu bazana ibyangombwa cyangwa se bafite ibyangombwa. Ariko icyo natekereje, ntabwo ADPR yavuze ngo bazana ibyangombwa babibazanire mwebwe, kuko ntimuri amatorero, ahubwo ni uburyo bwo kugira ngo abavugabutumwa ba ADPR babe bafite ibyangombwa. Ngewe kuri YouTube ntabwo mpakora nk'umuvugabutumwa wa ADPR, ngewe nkorera kuri YouTube nk'umushakashatsi, nk'umwanaliste, nkakorera nk'umunyamakuru, kuko ndi umunyamakuru w'ikinyamakuru Bwiza TV na bwiza.com. urumva ntabwo mpari ngiye nk'umubwiriza butumwa. Yego no kubwiriza ubutumwa biri mu nshingano zanjye kuko no muhamagaro wanjye, ariko ngiye mpari muri ubwo buryo. Ariko noneho nkavuga ku bandi, urumva ni ya ADPR itambi cyangombwa, najya kuri YouTube ifite cyangwa cya Bwiza nk'umunyamakuru. Ni ukuvuga ngo rero ADPR kuba yarashyizeho kiriya kintu, ndi mu bantu bagishyigikiye, kuko byari bifite akajagari. Ukabona umuntu aravubyutse mu gitondo avuye Nyamirundi, undavuye Nyabimata, undavuye Piyonge za Kibungo za hehe, akaza avuga ati Imana irantumye. Kumenya buriya ibi bintu by'ubuhanuzi wenda nacyo ni kindi kiganiro ukwacyo, ni ibintu abantu bakwiye kwitondera. Ubundi Imana mwahuriye he, byagenze gute? Simpana kwizimakana ko Imana itavuga, ariko umuntu uza kuvuga mu izina ry'Imana ni umuntu wo kwitondera cyane. Kandi noneho ukaba uri kubwira public
kuko uyu munsi mukwiye kumenya ko YouTube itandukanye wenda na televiziyo disi cyangwa n'indi, kuko ni channel ntibisaza, ni ibintu abantu bari gukurikirana isi yose. Uyu munsi ibyo mvuga biramutse binjabutse byaba ari ikibazo, kubera ko uburi nta garuriro ryabyo. Yes, noneho rero kubwira abantu ngo Imana yavuze unababeshya, uruva byari ikibazo. Kandi rega hari n'igihe umuntu avangirwa ntabimenye. Of course, buriya mu ubuhanuzi kugira bumanuke, iyo bwizewe neza 80% bushobora kuvuga Imana, ariko ugasanga 20% wavangiwe, ugasanga ushyizemo amarangamutima ukurikije nawe uko waramutse. Imana ikavuga yagera kuri top ya nyuma ukavuga utariko hari ikintu wenda mahoro yagombye kumenya, ukakivuga muri cya gihe umwuka wera yamaze kwigendera. Rero niyo mpamvu kera kuri duse umupastor wanyoboraga, Pastor Nkomeza Philippe yaratashye, iyo warabaga uzajya kubwiriza, yanyobaraga muri paruwasi ya Ntura. Iyo wabaga uzajya kubwiriza, we yaraguhamagara gukabanza ukamubwiriza mu biro bye, ukabanza ukamubwiriza akakumva. Noneho wazajya kubwiriza wagira geste ukora utakoze akaza guhamagara mu biro, kutabikoze uri imbere yanjye biraho bikuye hehe. Ariko bwari uburyo bwo gutoza abakozi kugira ngo bamenye guhagarara imbere y'abantu. Rero wenda nka deperi yo icyo mba ntekereza, abantu barambaje se uri porte parole wa deperi, ariko icyo ntekereza ikintu cyose gishobora kuvuga itorero nabi kurwangira uruhande iryo ari ryo ryose ntabwo ngiye shobora kukijyamo. Ngewe mba numva kuko itorero ni umubyeyi. Buriya Ivode hari ibintu bidakorerwa ku karubanda. Mubu ngubu ushobora gufata umuspecialiste uzi kubyaza, aramutse abyarije umubyeyi mu muhanda ntago ari byo, hari imirimo ikorerwa ahantu mu gikari. Rero n'ubuhanuzi kugenda umuntu akavuga indimi ngo Imana ivuze gutya ngo igize gutya, samutayimu mbona ari nibibazo kuvuga ngo Uwiteka aravuze banzu urebe uri kuvuga ibiki. Noneho ngatekereza ngo ADPR icyo yakoze bwari uburyo kugira ngo igenzure abantu bayo, sibyo? Donc ubanzuza n'ubwo butuma d'abord, numara kubugeza ADPR bucenshure irebe niba koko bukiye kujya imbere y'isi yose. Kandi mbona ko n'amatorero yose ariko yakagombye gukora kurwangira ruhande ku kibazo warumbajije. Ivuga butumwa ryo kuri YouTube muri no minsi ni ibintu byo kwitondera, kuko YouTube yabaye agatuti, ariko mu by'ukuri kazamo n'ibindi bibazo, hazamo akavuyo. Kuko uyu munsi ejo neza mbona umunyamakuru witwa Bikemu aho yakoze urutonde avuga ati arabakwiye kujya Indera, hari n'ibisambo. Wabireba wenda yakoresheje imvugo ziremereye yakoresheje imvugo ziremereye, ariko hari igihe umuntu ajya hano kuri kamera yavuga ibintu ukabona ko mu by'ukuri akwiye kubanza akajya kuvurwa. Ari umupastor mbiruka kubona yaravuze ngo we ngo avugana na Mayimuna, ngo ajya avugana ngo n'amadayimoni. Ibaze kuba aravura undi ushobora kuba yavugisha wandi uri gusengera umuntu akagenda, ariko ntago mu matwi y'abantu tuza kubyumva kimwe. Aha hantu abantu bakwiye kwitondera kubyo tuvuga. Ejo ntago bwo kumva ibintu kimwe no kubiha umurongo kimwe, no kumva ibyo washatse kuvuga mu by'ukuri. Yego, bakwiye kukimenya amagambo uvuga uburyo abaza kuyumva baza kuyafata. Icyo ni ikindi kintu umuntu bakwiye gutekereza akavuga ngo ese aya magambo navuze abantu bazayafata bate. Ejo nimugoroba cyangwa mu gitondo narimo ndeba, ngira ngo ni iwanyu ku isezerano birashoboka cyangwa se ni ku rugendo simbizi, aho umupasiteri yavuze ngo ngewe ngo Imana nitankoresha ngo nzagikuzimu, ngo hanyuma ngo ujye muri Nigeria banyimike ngo umwami w'abadayimoni, ngo azaba umupfumu. Mu by'ukuri buriya Ivode hari ibintu ari nk'ibintu ndabona nkabona abantu ngo baje ngo n'abapasiteri ngo bicaranye n'abapfumu. Ngewe buriya nubwo wambwira ngo ariko buretse aho hantu utaza kuharenga, ndashaka umugani nanjye nze kugira utumye mpita mbyibazaho. Yavuze ko Imana nitamukoresha we Imana nidakomeza kumukoresha ibitangaza kwa azibera umupfumu, mvuga ngo Imana azayireka ntabwo izabikivuga. Ubundi igihe cyose ushaka ko Imana ikora igitangaza, Imana iragikora ko kubundi oya, ntabwo Imana ari radio igihe ushakiye uracuranga ukavuga utereka nshyire mu Rwanda cyangwa se nshyire kuri RFI cyangwa se France 24, ibyo bikagukundira. Imana rero ntabwo bacuranga ngo vuge ngo igihe cyose ushakiye ibintu byose biremera. Imana ikorera mu bushake bwayo. Reka tujye muri Bibiliya iravuga ngo igihe Eliya yari ubwo turi kuri bya bintu bavuga ko bakora ibitangaza, ariko iyo umuntu akubwiye ngo bampaye 20,000 babakire, kandi wowe warangiza ukavuga ngo ngewe ngo ndimo ndagera mu modoka icumba imyotsi, ibyo 20,000 batanze wowe wabanje ukikiza mbere kugira ngo ujye gukiza abandi. Donc hari ikintu abantu bagombye kumenya, ntabwo uyu munsi ushobora kumbwira ngo usengera abantu bagakira kandi wowe uri umukene, ntabwo bishoboka.
ntabwo bishoboka, njye ibyo ntabwo mbyemera, mu myemerere yanjye ntabwo ibyo mbyemera. Niba Yesu yabwiye Petero ngo komera, numara gukomera uzabona uko uzakomeza abandi. Daboro niba usengera abantu bakaba bakire bakabona amafaranga, banza nawe yagire. Noneho ubu intangarugero tujye tukubona, tubona ugenda mu modoka nziza, tubona urubatse inzu nziza, tubona ufite urusengero rwiza, ariko mu by'ukuri urarya ntibishoboka. No kurya ntibigukundiye. Bivuze ko umuntu ukwiye gusengera abantu ngo babone amafaranga ari uko nawe agomba kuba afite amafaranga cyane, ugomba kuba uyafite. Ngiye ku bwanjye ruhande ugomba kuba uyafite. None zo ni gute Imana yaguha ubushobozi nka bya bindi erega ni nka bya bindi by'ubupfumu. Umupfumu akubwira ngo ngiye kuguha ubukire, buriya reka nkubwire Ivode, ngiye ntabwo wandenga ngo byemere. Wenda hari abantu bagiye banjye nanjye bagiye bantuburira, uza amasengesho bansengesheje barabatipe bagiye bansengesha nkamara iminsi 5. Buriya rimwe umuntu umwe w'umupasitoro ariko utari nyine mu madini ari aho ngaho yarampamagaye arambwira ngo Imana iramubwiye ngo dusengane iminsi 5 turayisenga. Kandi shaburi Ivode nkunda ibiryo kubera ko inzara yarandiye cyane, no buhamye ukundi ku buryo ikintu gituma ntarye kiba kimpemukiye, ikintu gituma ndarantariye rwose kiba kimpemukiye. Noneho dushoje amasengesho arambwira tumva ko Uwiteka avuze, kandi ari umuntu nemera cyane. Rero aravuye cyangwa ari njyaza ni ubutumwa muri Kigali, aza yambaye inkweto zidasa, anzanira ubutumwa bwa nabonaga ko ari ubw'Imana. N'umuntu akubwira ibintu urumva nk'ubu sinkuzi, sinzi background yawe, shobora kukubwira ibintu n'ibyo waruvuganye n'umugore ugahita wumva yuko mu by'ukuri ari Imana inkoresheje. Noneho yari yanzaniye ubutumwa, mbona ni ubutumwa bwiza pe. Nyuma rero turamufasha aza kumenyera, aza no kumupasitoro. Arambwira ati umva ko Uwiteka avuze, Imana igiye kuguhuza n'umuntu. Ampa nimero Prince 254 cyangwa na 5 sinibuka, akurikizaho imibare ati nimero izaguhamagara zaba ari umugisha, ibyo azakubwira uzabikora. Mpita numva ari Imana ibimbwiye mwana. Ndagenda hashize 2 weeks ya nimero irampamagara, ndabyibuka ningeze kwa Rwahama mpita mparika imodoka. Ati ni mahoro, kwizera n'igiti cy'umwimerere tuvugana, nayo ifite kasete two kwizera n'igiti cy'umwimerere, niwe muvugana. Uracyakijwe nti cyane, uracyasengeremereye, uracyarimo muri korara abahetsi nti cyane, ndanayobokiye ne president wa korara abahetsi. Ati rero Imana yakunyerekejeho ku mutima nti Mana ibyo wavuze birabaye. Kandi ni umwesikoro, nundi mwesikoro akoranye no muntu wari umupasitoro, bakoranye ubwesikoro kugira ngo banyisikoroke. Arambwira ati rero ati ngewe ndi umusirikari, ati mfite akantu ka zahabu, ati none ati ndi Kisangani, ati ubu ngiye guha ubwo ibyo mbivugiye kugira ngo abantu bankurikirana bamenye ko ubwo bwesikoro buhari kandi buri mu buryo bwo gusenga. Ivo ngewe nahuye n'igihombo ariko cyaturutse ku besikoro, ndakigira abantu babona nyine ndanafungwa ngira gute, wenda abantu bakavuga ati mahoro yahemutse, ariko samutayimu nge narahuye n'abesikoro bo mu nzu y'Imana. Buriya bikame yavuze biriya bintu ndabyumva, bagiye banyisikoroka. Umuntu akaza akampanura tugiye guhura n'umuntu w'umugisha, azaba ameze gutya na gutya. Umuntu akaza akambwira ati dore mfite isoko rya 300,000 ngo turikorane, kandi ari wowe waratumye wamuhanuzi. Isoko nkagenda narishoramo nka 100,000 rikaba rirahiye, shituka narahombye hejuru y'abesikoro bo mu rusengero. Rero wenda bikame washyiramo imbaraga nyinshi, urumva n'amaraso ya gisore, kuko buriya nk'uburyo bikame avugamo ibintu ku myaka ye wenda 30, simbizi imyaka afite cyangwa se 20 n'ingahe, ntago ariko nabivuga afite imyaka 47, ngiye abari impungenge n'uburyo ngomba kuvuga ibintu. None uwo mugabo arambwira ati rero ngiye kukoherereza iyo mari, atafite agaciro ka miliyari 3, atari ku mutima Imana yanshyize ku mutima wowe, ngita nkubita kuri bwa buhanuzi, numva ko ari Imana irabikoze. Hanyuma amadresse arambwira ati noneho ntabwo yigeze ambwira amafaranga, yarambwiye ati ubwo umwana ejo azaba ari Goma, uzahagera saa 12 ku kibuga cy'indege, uhita ufata ibyo bintu byambukane mu Rwanda. Nti sawa. Ni muri 2011 uruvugye ubwesikoro bwatangiriye, n'umwe muri kubona 2021 ngaho tekereza twe batangiye kutwesikoroka muri 2011. Hanyuma ikintu cyabaye icyo gihe naraje mbibwira muri umuntu wanjye, narambwira ati narimo nubakisha. Arambwira ati buriya atuze umuntu wagwamagaye, ati buriya ni muri babafundi bubakisha, ati buriya n'ubwesikoro riko kubeye, ati kusa umuntu ukubwira ngo akuzi mu rusengero, ati reka. Ntangira kugira impungenge. Mu gitondo ampamagaye muha muri umuntu wanjye, icyanyemeje ko ari wari wapanze no mu pasitoro, nuko muri umuntu wanjye bavuganye ntamenye kudutandukanya. Bivugiye ngo ntabwo yaratuzi, nanjye ubwo ntiyaranze. Aramubwira ati ndagiye ngiye ku Gisenyi kujya kumunda, ati ndege yaje, ndagenda nirirwa mu kazi kanjye nakoraga mu Gakinjiro. Bigeze nka saa 4 wa mupasitoro arampamagara, ndamuhamagara nti wa muntu yampamagaye atumva icyo akubwira cyose ugikore, ati nuko Imana ikora.
okay ndavuga nteka nzamuka ariko namaze kumenya ko bagiye kunyiskoroka ndabihorera nigira mu kazi kanje nka saa moya telefone irampamagara ati ni ngewe watumwe na kapiteni Mugisha ati none ati ngeze ku kibuga cy'indege Goma niyo umva ndi hafi aho kuri Petite Barriere kandi nibereye mu mujyi ndi hafi kuri Petite Barriere bugumyaho ariko nza kubaza ya quartier yambwiye nzamusangamo nsanga abantu ujye wumva bose baguye Goma niho baba babiciye urumva bivuze ngo bashobora kunyeskuruka bakabananyica noneho ari ibyo bintu byose utibyasha kurangira bite yakomeje kumamagara ageza aho wundi wise ngo ni kapiteni arampamagara arambwira ati ko umwana yakubuze tabwira ko saba mugabo we isombuye wangiriye iyo uzigirira nyoko ntawe ugira nimba utamugira ukazigira so ntawe ugira wabuze umuvandimwe wowe urambwira ngo wambonye mu rusengero ngo none Imana yakunyerekejeho yahise ntuko igitutsi ndashobora kuvugira hano izo telefone zose zivaho bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ngo abantu besikuruka mu buryo bw'Imana bariho mu buryo mu buryo bavuga ko bari gukorera Imana bo bariho nandi nkubwira ibihombo nagize ngiye nagiye mpura n'abantu umuntu akambwira ati ugiye gura n'umuntu w'umugisha akambwira ati muzakorana akazi koko akazana kontra ariko karamunaniye ngasanga akazi namara ugashyiramo amafaranga ngasanga akazi yapatanye nabi amafaranga yanjye agahiramo kandi nazakurikirana ngasanga nari narabihanuriwe umuhanuzi yari yarampanuriye arambwira ati ugiye gura n'umuntu w'umugisha azaba ameze gutya na gutya nazakurikirana ngasanga ni ibintu bapanze ibyo biba ku bantu benshi rero wenda icyo twabwira abadukurikiye nuko iki gihe ni igihe cyo kwitonda ari umuhanuzi uduruka kuvugana ambaza ko business imeze mubwira ko itari kugenda neza arambwira atari kuzi ko naguhanuriye nakubwiye ko muri uyu mwaka uzagira umugisha ndabwira nese ko mva bimpanura nyine ngwino nabisohoze noneho ngwino bisohoze menye nyine ko byaje kubimbwira nose umwaka kugeze hagati iyo migisha wavuze itaraza tugeze mu kwa gatandatu umwaka ugiye donc hariho ibintu tuba dukwiye kwitondera kuko no mu buhanuzi buriya iyo twite nyine umuntu abona kuzabyara umuntu abona kuzabyara nyine twite si uko mvuga ko Imana itavuga Imana iravuga si uko mvuga ko aba bantu bose bari kuri YouTube ari abayobe hoya harimo n'abavuga ibintu by'ukuri harimo n'abahanura ibintu by'ukuri ariko dukwiye kubyitondera nabwira abantu badukurikiye sinanavuze ngo wenda ubyura munyamakuru yavuze nuko ataradugezaho urutonde ngo turebe wenda wasanga nanjye ndiho cyangwa n'undi ariho urumva bikurikije ku myumvire ye uretse ko ngera na musanze wananshyizeho ntarwo najya kwisobanura nakwihorera buriya Ivode iyo ufite abantu 20 ariko kuvuga hanyuma nawe ukajya kwisobanura ubabaye 21 n'umuri kwivuga kandi nta nkuru buriya harabona abonye bagiye kwisobanura buri icyo bakoze bavuze ngo ni twebwe bahise bihamye icyaha no kuvuga ngo nge ibintu nkabirura bireka kuko uramya azabivuga agera ruhe ese wenda wamugareka tugaruka kuri bari basa nkaho bagiye kwisobanura ko ahubwo basa nkaho barimo kwerekana ko biriya atakabaye ari ubikora ko yakabaye hamagara abandi ba pasiteri cyangwa se abandi bantu bakaba ari bo babisesengura ngo ntabwo byakabaye ngari inshingano ze nibyo nakubwiye nyine umuntu wese Imana igukoresha mu buryo bumwe cyangwa mu bundi kandi Imana ushobora kwihitiramo uzakoresha buriya ushobora gusanga wenda nura munyamakuru yarabikoze nawe afite ijwi akumva buza amahoro akaryama ntasinzire ibi bintu by'umuhamagaro biragoye kuko Paulo yaravuze ngo ngerageza kubyibuza nkumva ari nk'umuriro nyakamo doka nkumva nabuza amahoro kubera ko numva hari ibintu ngomba kuvuga hari igihe rero nawe festival ashobora kuba afite ikibazo cyo kuba wenda umuka yaramusanze akamubwira gukora biriya bintu ikindi nacyo wenda tutakwirengagiza ashobora kuba ashaka hiti dono yabashaka hiti akayikora mu buriya buryo ariko Imana igatambutsa message yayo wabyumvishe kuvuga ngo akabikora urixetse ko uriya mwana ntekeza avuka mu gipastoro papa we twese ne watureze ariko ngiye papa ne wambatishe n'abantu bavuka ntabwo ntekereza ko yaba ari gushaka hitemwa biriya bintu ashobora kuba ari nk'amahoro yabuze akabona ibiri kuba ko kuri YouTube hari kubera ibintu bitari byo niba uyu munsi pastor agenda akavuga ngo ngiye Imana itankoresha igitangaza zaba umupfumu nicyo ari ukuvuga narimbaje nk'ikinciyeho Imana ntabwo igihe ishakiye ivuga kereka muri situation ziza kurengera umurimo wayo kuko Eliya ngo yagiye ku musozi Karumeli ahageze arababwira ati rero tugiye guhamagara Imana iri butwike igitambo niyo twese tuzakurikira Imana nayo iticunge okaziyo ntabwo bari bavuganye ariko yagize ishyaka Imana ihita icungo okaziyo nayo yo kwiyerekana
Ivode uyu munsi uramutse ufashe ubusiyo ukavuga ngo ngiye guhagarara mu ruhande rw'Imana mu gihugu cy'u Rwanda, none imvura yarabuze, ngiye gusenga Imana mpaka imvura igwe, Imana ikareba ishyaka ufite ikabona no kwizera ufite, yagushyigikira imvura ikagwa, kuko ni igikorwa cyiza kuzamura izina ry'Imana. Kubera ko Bibiliya ivuga ngo icyubahiro cyanjye sinzagiha undi. Ni ukuvuga ngo ibintu byose bishobora gutuma Imana yubahwa, izina ry'Imana ryubahwa, Imana ibiha agaciro. Eliya rero ngo bagezeyo abahanuzi baba yari aravuga ati muhitemo, bahitamo ati ngaho nimushyireho, ngo baragenda baracana nako baravuga barasenga, nyaboneka abayari twumvire, nyaboneka abayari twumvire. Bibiliya tubwira ngo bigeze mu gihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, Eliya yegera abantu arababwira ngo nimunyegera, abandi byananiranye bikebaguye amaraso yuzuye, arababwira ngo muzageza hehe guhera mu rungabangabo, arababwira ngo niba muzi ko Uwiteka ari we Mana mukurikira, niba kandi Bayali nawe ari we Mana nabe ari we mukurikira. Bibiliya iravuga ngo Eliya aracukura, arababwira ngo nibacukure, baracukura uruhavu rw'amazi, barasuka baruzuza, ashaka kuko yari azi ko Imana yo ishobora byose kurusha Bayali. Arangije ngo atemagura igitambo. Hari ikintu Eliya yakoze abantu batajya batekereza. First of all ngo yarabanje asana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyaramaze gusenyuka. Amaze gusana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyamaze gusenyuka, ni ukuvuga ngo Imana igaruka aho hantu, Imana irongera yibona aho hantu, ibona nyine ko hari gikwiye kwerekana. Arangije aravuga ngo Mana ndagira ngo bigaragare ko mu Isiraheli uyu munsi ari we Mana. Ako kanya umuruva mu ijuru tweka igitambo. Dukwiye kwibaza, ese aba bantu bari gusenga, kwaba gusengera abarwayi, kwaba gusengera ibindi bintu, kubona amazu no kugira gute, bari kubikora mu izina ry'Imana? Nujya kureba uzasanga ese Imana ifitemo inyungu, kuko ntabwo ushobora kumbwira ngo ngiye ngo umuntu yamaye 20,000 ngo ndamusengera ngo none umuganga hari abona byumvanye, ngo none umuntu yamaye ngo inote y'igihumbi ngo ndamusengera ngo none ubu ngubu ngo arakomeye. Nyine arakomeye kubera ko yize. Hari umusore wabanye wabaye umuganga ataragiye mu ishuri, hari wabonye? Ntabwo uzambwira ngo umuntu ngo ubu ngubu ngo akora muri Rwanda Revenue, akora nyine kuko yize iby'imisoro. Ntabwo ibyo by'amasengesho yawe se nibyo byamujyanye muri Rwanda Revenue, kuko njewe none se utarize Rwanda Revenue wakwapurayinga bakaguha akazi, ugomba kuba ufite CV. Noneho simvuga ko amasengesho adakora, ntabwo ngiye mbihakana, amasengesho arakora, ariko noneho wivuga ngo wowe abantu babonye umugisha kubera ko wabasengeye, hanyuma nurangiza uganyire kuri kamera uvuge ko nta kintu ufite, hanyuma se iyo Mana yawe itabasha kugukiza ngo ujye wabona kujya gukiza abandi, iyo yaba ari Imana ki? Aha, noneho reka turebe ubundi umuntu uvuga ubutumwa, cyane cyane ubwo twibanze ku bantu bavuga ubutumwa kuri YouTube. Ariko twabonye ko n'ubundi uretse n'abavuga ubutumwa kuri YouTube n'inyuma n'ubundi hari abandi bapasiteri bakora amakosa. Ariko reka turebe bagaragara kuri public, ubundi ni ubuhe butumwa bakwiye gutanga mu by'ukuri? Ubutumwa bakwiye gutanga, reka maze mvuge gatoya. Aba bantu bose bari kuri mashusho media babwiriza ubutumwa, ntabwo bose ari abayobi. Icyo kintu cyane mukwiye kumenya. Icya kabiri, ntabwo bose ariko batahamagawe. Ubundi abantu bose baba bahamagawe, ahubwo bakavanga umuhamagaro. Donc ntabwo ushobora guhaguruka ngo ugende ufate icyemezo cyo kujya kuri kamera ubwirize ari ibintu wizanyemo. Hari biba bigututumbamo, ahubwo buke buke Satani agenda avangira abantu. Hari abo ngabo numvishe ngo wenda basengera abantu bakabaha amafaranga, hari ibiki. Mu by'ukuri ubutumwa bundi bwagombye gutambuka hano kuri YouTube ni ubutumwa bwo kwamamaza ubwami bwa Yesu Kristo, kuko Yesu Kristo misiyo yaduhaye niyo kubwiriza abantu mu mahanga yose. Ariko mu by'ukuri namwe abanyamakuru murahemuka ugasanga uraje nk'uko kambwira uti wambaye neza, wambaye ipantaro nziza, dore inkweto mukaba murayikameye, mu by'ukuri imodoka nziza. Mu by'ukuri uwo muntu uri kubwira gutyo, ntabwo nanze ko ibitangaza bigaragara, nta nubwo nanze ko abakozi b'Imana bagira imodoka, nta nubwo nanze ko bambara neza, nta nubwo nanze ko bambara amakote, nta nubwo nanze yuko wenda ibyo bintu, ariko ntago ari umwanya wabyo. Umwanya wabyo ni ukugera kuri kamera ugasenga, kuko uba ugiye kwinjira kurwana n'imyuka mibi y'isi yose, kuko isi yose iguhanze amaso. Warangiza wamara kuba mu mwuka wenda bavuye no mu rugo wasenze, n'abajya mbona batanasenga, akaza agahita ko avuga gusa nta nicyo ategeza nasenga ngo iragize Imana. Noneho ukabwiriza ubutumwa bwa Yesu Kristo. Waba uri umusiramu ukavuga Korowani, ukavuga na Muhamadi, Imana imuha amahoro n'imigisha, urumva ibindi byo kuba wajya kwirata ubwawe. Hari ubuhamya, hari umunsi wo gutanga ubuhamya, ukaza ugatanga ubuhamya. Apostle Mutabazi yarutse gutanga ubuhamya kace gato cyane muri kiganiro ari gutanga, avuga uburyo bajyaga ajya gusenga abantu bakamukubita nka senkisa, ati ngahita nirukanka mu rugo ngakubita umugore miyayine, atanye gasigana igiceri cy'ijana. Ahubwo
ndamushuje Apostle Mutabazi ubwo buhamya azabuduhe tuvuge ngo Apostle Mutabazi uyu munsi yaje kuduha ubuhamya sibyo uzumva ba Reverend Rutayisire aza akatanga ubuhamya bwo mu muryango cyangwa se bwo muri jenoside igihe cya jenoside yakorewe abatutsi uko byamugendekeye ukamenya nyingo uyu munsi ni wongo kumva Pastor Munyoni nako Apostle Minyoni n'abandi ariko ubona abavuga butumwa benshi bari kugera kuri kamera bakivanga bikabavanga cyangwa se bikabajabuka muri ya mvugo y'iki gihe donc munose mu byukuri niba nje kuri kamera nkaza kubwira ngo nzakora amahoro house ngo nzakora amahoro investment isi birebanye bimari ikize bimaze ikise kuburi kubibwira usa nkutekereza bimari ikise Yesu Kristo Yesu bimumari iki ni cyo uri kumukora muri ibyo bintu wowe abantu nibaze babwiriza ubutumwa niba ari nubwo buhanuzi nibabuzane twebwe tuzigenzurira ubundi buhanuzi bwose bwemerwa bwamaze gusohora urumva nibabuzane babuvuge ariko kuza kwiyamamaza ubwacu tubiriki kuza uzafata umunsi wo kuza gutanga ubuhamya uvuga uti nari mayibobo ntoragura mu isoko rya Nyarugenge uvuga uti nari mayibobo ntoragura Nyabugogo uvuga uti nari umujura numara kubivuga uvuga naho Imana ikugejeje urumva bizaba ari ibintu bigenda byubakana episode ariko ntabwo uzafata ibintu uyu munsi ngo waje kubwiriza ubutumwa uhita unavuga ko ugiye kubaka etage ntacyo bitumariye rero ku cyo waruvuze ngo nubuhe butumwa bakwiye gutanga abantu bakwiye kuza imbere ya kamera baje kuvuga Yesu Kristo nkuko natwe tuvuga ngo turi mu bushakashatsi turi mu bintu byo gusesengura tugasesengura ibintu by'iyobokamana mfite ikiganiro cyitwa Gospel Talk kuvuga ngo iyo tuvuga ku by'Imana ubu tugeze ku kiganiro cy'umuryango aho twabahereye ku bana bakurira mu rusengero ni impamvu ki abo bana akenshi badakizwa tugere dukora ubusesenguzi bwabyo tukavuga ngo ese iyo bamaze gukora amakwe bigenda bite ngira ngo nk'icyo tuzakora muri iki cyumweru cyo kwibaza ngo ingo z'abo bana bakuriye mu rusengero ese zubakwa zite bimeze bite hanze bihagaze bite rero ngiki kintu dukeneye kugira ngo abantu bakora ibintu byubaka umuryango nyarwanda ariko uyu munsi niba tujye kuri YouTube uyu munsi ubona ikiganiro Mahoro yakoze ujye kuri YouTube nawe kugisenya kose turi kubaka ubwami bw'Imana donc ngiye Mahoro ushobora gukora amakosa kuri kamera ushobora kugira n'ibintu mvuga wowe ntibikunyure wowe nibitakunyuze ngo inushake ese wa mugane turi aho ngaho hari n'abantu bakunda gushinja bavuga butumwa cyangwa se n'abapasiteri ngo birwa bavuga abandi ariko uvuzemo akantu keza ko kuvuga ngo umuntu yamvuza aha cyangwa se yavuze ibireka njye kubisenya hariya ubundi birabyo ntago ari ikibazo gikomeye wenda hari n'ababishinja abanyamakuru ngo abanyamakuru nibo batsumurira ariko se koko ni ikosa ry'abanyamakuru iva dereka nkubwire ngewe n'ubushize narabivuze aba bagabo ntago ngiye ngibita abapasiteri ntabwo ari bo ntabwo nkibita abakozi b'Imana ubusire twakoreye ikiganiro na Claude arambwira ati rero atura uvugije ukuri niba tutari abakozi b'Imana se turabakozi ba Satani hoya ntabwo uvuze ko muri abakozi ba Satani ariko ntabwo ushobora kumbwira ngo umukozi w'Imana ngo niba kuvuga warasomye ijambo rivuga ngo niba gukubita urushyi uzahindure bakubite n'urundi hanyuma wowe niba kuvuga ujye kwisobanuza ubwo buri umukozi w'Imana gute iyo umukozi w'Imana uhuye n'ikibazo abantu bakakwataka icyo ukora no kujya gusenga ukavuga uti Imana erga nkura muri iki kintu ntabwo ujya kwisobanura abantu bose ngiye mbivuge nabo banyumve ndabizi ejo bazabantuka nababwira iki ngewe I don't care bafata umwanya wabo rwose ngewe nta kibazo mbifitemo kandi bazabibona ngewe numvuga ntabwo nzajya kwisobanura wisobanura se bibiki urampemba harungaburira umuntu wantera ikibazo n'umuntu wambuza kurya umuntu wantera ikibazo n'umuntu wakwinjira muri business yanjye ugatangira kumbuza akazi kanjye umuntu wanteza ikibazo n'umuntu wenda wanteranya na leta akamvuga nabi kuri leta kuko nicyo kintu buriya hari ibintu bamukwiye kwitondera buriya gukunda igihugu n'inshingano zacu cyo mukwiye kukimenya ni Bibiliya bidutegeka ugomba gukunda igihugu cyawe ukanagisengera no gukunda abayobozi kuko biri gutegeka gusengera abayobozi no kubasabira iyo watangiye kubagumukaho deja ubavuye ku Mana ntabwo Imana mukiri kumwe noneho rero wenda wanteranye n'ubuyobozi cyangwa kanteranye n'igihugu niyo wambabaza kumbwira ngo wagiye hari uravuga ubuse nkanjye uri nkanjye wamvuga iki ntacyo wamvuga ngiye narafunzwe mari imyaka 5 muri gereza bari ibintu bamvuze mfunze uko bingana ubuse bafite ibindi bakongeraho ntabyo igisubizo ni ntabyo kuko burya kugira ngo uhure n'ibibazo ugira gufungwa imyaka 5 biba ari ibibazo byinshi abantu baravuga ariko burya dore ikintu cyiza uziko nta nkuru igirenza amezi 2 ntabwo rero nibazo uyu munsi burya abantu b'abakozi b'Imana bakwiye wenda kujya kwisobanura ku bintu runaka nta mpamvu yabyo ntabwo ari byo rero ntabwo ari byo ndagira ngo abatwumva n'abadukurikiye n'abakora ivuga butumwa abakozi b'Imana nibareke biyubahe
biyubahe kuko nubwo wenda n'abanyamakuru mubigiramo uruhare, abanyamakuru se nabarenganya iyo mugize amahirwe umuriro akavuze zikiyongera, kuko iyo ukoze inkuru ukavuga ati uzara abantu benshi bakora inkuru bagashyiramo ADPR, ntabwo burya ari uko ADPR ni ukubera ko baba bazi ko ADPR ifite miliyoni 2, oye ifite abantu miliyoni 2 baza kureba iyo nkuru, hari ujya kureba ni uko gucuruza, urumva mwese mwego muri mu kazi muri gucuruza muri gukora ibikorwa byanyu, samutime ntabwo nabarenganya. Ariko wenda reka nemera ko abanyamakuru babigizemo uruhare, ariko si umunyamakuru arusha wa mupasiteri ubwenge ku buryo atabasha kuvuga ati uyu muntu angushije mu mutego. Nicyo kibazo turibaza tukavuga ngo ese kuko hari nabo muyitushamo ntibyemere, hari nabo mushaka gutega imitego bikanga kubera ko yavuye mu rugo yasenze yageze gute. Erega umuntu n'umunyamakuru akubaza akurikije nawe ukomeze, ntujya kuri kamera ugatangira kuhahamuka ugatangira kugira gute, umunyamakuru azakura avuga ati ariko uyu muntu namukuramo igishoro, views ishobora kurirwa n'ibihumbi 50 bingahe, akakwihamagara ati ndashaka kuza gukora ikiganiro cyo gutwika. Hari pasiteri reka bura mujye mutworohera rimwe na rimwe, kandi umuntu uvuga ngo ndashaka kuza gutwika, ubundi hari amagambo atagombye gukoreshwa n'abakozi b'Imana. Neze mbivugana na David Marshall wo dukorana ikiganiro muri ndanamusuje kuri Bwiza TV, hari amagambo twe tudakwiye gukoresha, ayo magambo yo gutwika ngo yo kwimanukira, ariko numaruka mujye bundi abantu nuko bagikuzimu yuhagaje kuri kamera kuvuga ngo dutwike twimanukire, ubujya uramanuka ujye nibura base bavuga uti dutwika dutumbagira twigire mu ijuru. Rero ntabwo njye abanyamakuru mbakondana cyane kuko muri mu kazi, abanyamakuru bari mu kazi, ahubwo ndakondana abapasiteri cyangwa se abakozi b'Imana bategwa imitego bikemera, kuko uyu munsi niba ADPR yavuze ngo muze mushaka ibyangombwa genda ucyake bakikwime, uze gukomplaininga ADPR yakikwime, ariko niba ubyutse mu gitondo uti ngewe ufite urusengero rwanjye rwitwa Amahoro Official, gusuvuze ngo iki rega hari ikintu abantu bagomba kumenya, nubwo YouTube hari uyu munsi ishobora kubwiriza, ariko amarangamutima yanjye araza kugorana kuko sindi kure buryo intama ziri kumbona. Rero umuntu ufite agatuta afite abakristo bareba intama ze ziri imbere ye, uwo muntu atandukanye nawe uri kuri YouTube, niyo muvuna bahavugira ibyo babonye byose. No tutekereza ko abapasiteri baza bakavuga ibi bintu ubashyize imbere y'abantu bacanganyikirwa, kuko abakristo bakura bakavuga atarabutwirije, abakristo barakora kuvuga ati dora ratandukiriye. Burya iyo uri kubwiriza ari abantu baba bari kunota amakosa wakoze. Rero reka mbwire abagenzi banjye cyangwa se abakozi b'Imana bakorera kuri YouTube, ni umugisha. Izi mbuga nkoranyambaga ni Imana yatumye zibaho, kuko icyo cyose misi kibaho kubera Imana, ariko tumenye kubigenzura, tumenye n'uburyo tubikoresha, kuko nitutareba neza turaza kubiseberamo. Ejo bundi neza mvugana n'ura munyamakuru Bikemu, ariko ndambwira nti ufite evidence z'ibyo bintu, ndambwira ati mfite ibimenyetso, mfite amafoto y'abapasiteri bagiye bandikira n'abagore muri diaspora bakabohereza amafoto bambaye ubusa. Ubwo uribaza nk'ibyo bintu umunsi byajya hanze, donc ni ikibazo gikomeye. Mfite abagiye baribwa amafaranga, dore mfite za Western Union, dore ngaya abo bagiye bayoherereza, urumva ibimenyetso byose arabifite. Buriya rero aba bagabo bari gukora bene ibyo bintu byo gukina nabyo ntabwo babizi, ari ibintu abantu bajya bakina nabyo, ariko gukina n'ibintu by'Imana biragoye. Hari umugabo umwe wabayeho namubwiwe na mupasiteri w'iwacu yaratashye yitwa Mugemanyi Edinasi, yari umuvuga butumwa, ari umuntu w'umupasiteri ukomeye umurenge. Hanyuma ngo aza kwigira inama, Edinasi rwose yaratashye yajyaga mutubwira mu rusengero kutubwiriza. Hanyuma ngo aza kwigira inama y'uburyo azajya arongora abagore baho ngaho nyine. Noneho akaza hejuru y'inzu akabwira umugore azi ko umugabo wadahari, ati yewe tumva uko Uwiteka kubwiye, atuzabyara manye na runaka, akavuga izina rye ariko yahinduye ijwi, ati ni umugambi wanjye. None ngo mu gitondo akabyukira iwawe, ubu umugabo ntawe uhari, akakubwira ati yewe ngewe rero, ati muri iyi minsi ndi gusenga ariko numvise ijwi ryaranyobeye, ati numvise ijwi rimbwira ngo nzaryamane nawe. Umugore ati nanjye ahubwo nijoro ryaje, ati umugabo agahita akubwira ati rero nta kindi reka twumvira Imana, nta kindi twakora. Ngo uwo mugabo yasambanyije abagore benshi cyane, ngo bukeye Imana iramusanga. Pastor Mugemanyi Edinasi yajyaga bitubwiriza nyine bitubwira amazina narayibagiwe y'uwo mugabo, amazina ye. Imana iramusanga iramubwira ngo nutihana icyo wakoze uzapfa urupfu rutigeze urupfu undi muntu ku isi. Umugabo arabipinga, nyuma rero ngo byaje kumutera n'ibintu byahamuka, yinjira mu by'igisirikari ngo ajya kurwana mu ntambara yitwaga Murere. Ni intambara zagiye ziba hakurya iriya mu burasirazuba bwa Kongo, kera nyine turi abana cyangwa se tutaravuka.
hanyuma ngo ajya muri iyo ntambara ya Murere, ahageze abajenerali wo mu nyeshyamba, nyuma rero ngo ingabo za Mobutu zaramufashe, ngo zimufashe bibaza ikintu ngo bamuhanisha bakurikije nera abakoreye, bajya mu maduka bagura ikintu cyitwa inshinge zidoda, urumva ntibaziguze, baragiye barazitoragura, barazimujomba umubiri wose, bamujombagura za nshinge umubiri wose zimwinjiramo kugira apfuye. Urumva ko yapfuye urupfu abandi bantu batapfuye. Rero nk'umupasitori nyine wa mugani, abantu bashobora kugira intege nke bagasambana, bashobora kugira intege nke bagakora ibyaha, birashoboka, ariko kubikora mu izina ry'Imana ukabwira umuntu ngwino ngo uhanurire cyangwa ngwino ngo usengere bikarangira, mu by'ukuri abo iyo ni imirambo, abo batuye Rwabijojero cyangwa se batuye Rusororo, mujye mubara ko bamaze gupfa byarangiye. Kuko nimba nk'ayo majwi muyafite, gusa icyo nabasaba ni kimwe namwe nk'abanyamakuru, wenda nabike muzavugana nawe, ntabwo mukwiye kubishyira public, kuko hari abana batoya bazi ko abapasiteri ari abakozi b'Imana. Hari abantu batoya, namwe mukwiye kumenya ko nubwo muba mufite ibyo bimenyetso cyangwa se mufite ibyo biki, ntabwo ari ngombwa ko mwandarika abakozi b'Imana, kuko nubwo babikoze gutyo babikoze mu izina ry'Imana. Urumva rero biraza gutuma n'abandi benshi bavuga bati nabo bandi batubwiriza bashobora kudukorera ibi ngibi. Namwe wenda nk'ayo makuru mwayakoresha mu kwidefanda, wenda babareze cyangwa se bagize gute, ariko nta nubwo nabagira inama ko nk'ibyo biganiro bya public, kuko byangiza abana bato mu gakiza. Yewe n'abana bato basanzwe, kuko umwana aribaza ngo niba pasiteri yakoze ibintu bimeze gutya ninde wo kwizerwa. Nk'ayo majwi ntabwo mukwiye kuyashyira public. Njye ku rwanjye ruhande niko mbibona. Okay, Mabo urakoze cyane, reka dusoze aha ngaha, kandi urakoze ku busesenguzi bwiza uduhaye, ariko buriya tuza gushaka wongere tuganirize ku bindi bintu, ariko ntekereza ko iki kiganiro cyubatse kandi gifite ibintu byiza, ibintu byinshi cyane cyubatse. Reka rero tugushimire kandi twizere ko n'ubutaha rwose tuzakubona. Murakoze cyane, ndahari ni ugukorera Imana, ni ibintu by'umurimo w'Imana, nubwo mwebwe muba muri mu kazi nyine uyu munsi akanjye mwakishe mukoza kanyu, ariko nanjye wenda Imana iramugisha mu bindi. Yesu abamugisha.